tariki 31 z'ukwa cumi 1517 kugeza tariki 31 z'ukwa cumi 2021, imyaka 504 irashize umugorozi Martin Luther amanitse amahame 95 kuri kiliziya ya Wittenberg mu Budage. None se ubuprotestani bwararangiye? Ubuprotestani ntibwarangiye. Mwambare intwaro zose z'Imana. Mureke nongere mvuge nti Imana ishimwe ibihe byose Imana ishimwe. Ndizera ntashidikanya ko murimo muranyumva. Niba murimo muranyumva mwabigaragarisha, niba muri kunyumva mwabigaragarisha ikiganza cyanyu, mukaba mwabigaragarisha cyangwa se mukaba mwakwandikamo hasi amen. Ndabona ijwi riri kumvikana. Imana ihabwe icyubahiro. Amen, amen. Nongeye gushima Imana cyane kubw'uyu munsi. Nongeye gushima Imana kubw'iki gikorwa nanjye kuva mu ngaruka mwaka, ahubwo ingaruka gihe cyose Imana ibona ko dukeneye ibihe nk'ibi ngibi, Imana yongera ikagenda ikabigarura. Ubushize twagize ibihe byiza cyane, n'uyu munsi n'ibindi bihe byiza Imana yongeye kuduha kugira ngo twongere tubone amahirwe yo kubasha kumenya abo turibo imbere y'Imana, kugira ngo twongere dufate umwanya wo kuvuga tuti ese Mwami Imana, muri aka kanya ungeneye, naba ndi kugendera mu nzira ushaka, naba ndi gukora ibyo wowe ushaka. Niwo mwanya Imana iduhaye, kandi si ukugira ngo bibe ibingibi gusa, ahubwo ni ukugira ngo itarano Imana yaguhaye ugire icyo uyikoresha. Mbere yuko twinjira mu cyigisho nyirizina, mureke twicishe bugufi twongere dusenge. Uwiteka Mana yacu, Imana ituye ahera hirengeho mu ijuru, izina ryawe reka tuvuge ngo habwe icyubahiro zina ry'Imana. Muri iki gitondo ducishwe bugufi tugusaba kubabarirwa ibyaha byacu kuko turi abanyabyaha, tugusaba kuzuzwa mwuka wera kuko tubukeneye, tugusaba kumurikirwa nawe kuko ari weho mucyo umurikira harucuza umwijima ugataburuka, umucyo ugafata intebe. Dufashe uturinde utuyobore muri iki cyiciro dutangiye, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Tugiye kwigana amagambo rero, amagambo avuga ngo mwambare intwaro z'Imana. Nicyo cyigisho cyose nk'uko twahereye ku ntangiriro tubibona, ariko ngewe mu by'umwihariko ngiye gukomoza ku magambo avuga ngo mwambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Mwambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Muri aya magambo rero tugiye kurebana muri iki gitondo, ndifuza yuko buri umwe wese agira icyo akuramo kigendanye n'icyo Imana imushakaho muri iki gitondo cyangwa se muri uyu munsi. Mwambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Ntangiriye ku cyigisho cya mbere, navuga ngo cyabanjirije ibingibi twahawe n'umuvandimwe Mable ndetse na Mucyowale. Ni ibyigisho byose byakomoje ku kintu nanjye nateguyeho, kandi bikaba byakomoje ku kintu nateguyeho tutigeze twicana hamwe, gusa tubona umwuka w'Imana twese tugahuriza ku kintu kimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Ikintu kimwe rero tugomba kumenya muri izi ntwaro dukwiriye gutwara, nuko nta muntu n'umwe ushobora kuvuga ngo ngewe reka mfate aka gatwaro cyangwa se reka nkitwe gatoya cyangwa se iyi ntwaro ntoya kuko niyo yoheje, ngewe nzi gusenga gusa, ngewe nzi kugira gute se, mfite kwizera. Intwaro zose nk'uko Imana yazitanze tugomba kuzitwara, kuko iyo urebye ukabara ugasanga izi ntwaro uko zigera muri 7 ndetse n'iya nyuma ariyo gusenga ubudasiba. Izi ntwaro zose Imana ifuza yuko umuntu wese uri ku rugamba, uri kuri urugamba ruheruka, agomba kuba afite izi ntwaro zose, hatavuyemo n'imwe ya kirazira.
zose zigomba kuba ari intwaro ziboneka mu muntu umwe, kandi izi ntwaro zose zikaba ari intwaro zo kurwanya umwanzi ari we Satani cyangwa se Sekibi. Rero muri aya magambo tugiye kurebana hano muri iki gitondo, hari ijambo ryitwa gukiranuka. Ijambo ryitwa ngo gukiranuka cyangwa se ngo gukiranuka ni ijambo William Tyndale ni umwe, nareka mvuge ngo ni umukiranutsi cyangwa se ni kimwe mu bikoresho Imana ifite kuri iyi si cyabashije gufata Bibiliya yari mu Kigiriki no mu Giheburayo akayishyira mu rurimi rw'Icyongereza, ari rwo rurimi turi gukoresha cyane muri iki gihe. Rero ubwo yafataga iri jambo riri mu rurimi rw'Ikigiriki, mu ndimi zari zashyizwemo n'Abaroma kugira ngo abantu benshi bagiseseka badashobora kumenya ibiri muri Bibiliya, kuko Bibiliya yakundaga gusomerwa abantu, n'ubu niko bikimeze ndetse mu itorero rya Roman Catholics cyangwa se mu Bakatolika. Padiri agomba kuzana ivanjiri akayigusomera akavuga ati mwakire ijambo ry'Imana, nawe muvuga ati turaryakiriye. Rero William Tyndale, Imana amugiriye ubuntu, aba umuntu wize, aba umuntu usobanukiwe kandi wumva ko ijambo ry'Imana rigomba gusangizwa abantu bose. Aba uwa mbere mu gufata Bibiliya yari mu Kigiriki no mu Giheburayo ayishyira mu Cyongereza. Ijambo rero bakoreshaga mu Cyongereza, iyo urebye nka Bibiliya yitwa ngo ni King James Version cyangwa se umwami Yakobo w'Abongereza, iyo Bibiliya ya mbere yanditswe mu rurimi rw'Icyongereza rwa kera. Nk'uko twafata urugero ku bantu bavuga Ikinyarwanda cyane gishobora kuba gipfuye. Umuntu wavutse mu 1902 ashobora kutumva ibyo ndi kuvuga 100% bitewe n'uko ururimi ruhinduka. Rero William Tyndale ubwo yakoreshaga ijambo gukiranuka arikura mu rurimi rw'umwimerere rw'Ikigiriki ndetse n'Igiheburayo, iri jambo we yaryanditse nk'ijambo ryitwa ngo right wise cyangwa se right ways. Ahangaha birushaho kumvikana cyane. Nifuje yuko turizana muri iri jambo kuko birushaho kumvikana cyane kuruta mu Kinyarwanda. Nk'ubu ngejeje kubaza ngo gukiranuka ni iki? Gukiranuka ni iki? Abenshi muri turaryumva ko ari ugukiranuka, ariko ntabwo turisobanukiwe. Ushobora kumva iyi ni ugukiranuka nk'uko bivugwa, ariko se umuntu akubwiye ngo impa inshoza cyangwa se ume definition y'iri jambo, ese warinsobanurira? Benshi muri twe byatugora, kandi nshobora kuguha igisobanuro nawe ukama icyawe, tugahana ibisobanuro bigiye bitandukanye, kuko ntabwo dufite ijambo cyangwa se igisobanuro ruhama kiri cyanditse haravuga ngo iki ngiki bisobanura. Ariko tugenekereje muri iri jambo ry'Icyongereza tuvuye mu rurimi rw'umwimerere rwa William Tyndale, ijambo right ways bishatse kugenekeza ngo ni nk'inzira yo kuri, ngerageje gushyira mu Kinyarwanda kiri literal cyangwa se cy'umwimerere cyangwa se kidahinduka, kitavuze ngo ikindi ijambo ry'umwimerere ritego. Right ways cyangwa se inzira y'ukuri, right wise, byose byaba kimwe. Rero gukiranuka niba ari inzira z'ukuri cyangwa se ari inzira igororotse, ari inzira y'uburyo, reka mbishyire no mu Kinyarwanda no cy'umwimerere gitomoye cyangwa se isoboye translation nk'uko iteye right ways, bivuga ngo umenye inzira y'ukuri y'uburyo cyangwa se ibumoso, reka myite ngo ni inzira y'uburyo, ariko sicyo nshatse kuvuga. Nshaka ko ni inzira y'ukuri ariyo tugomba kunyuramo. Aha hantu rero niho William Tyndale yafashije ijambo ryitwa right ways, ari ryo jambo mu Cyongereza dufite ryitwa ngo righteousness cyangwa se gukiranuka. Kandi nanone iryo jambo rikaba ryerekana risobanura noneho umuntu noneho ugiye gukora igikorwa noneho n'igikorwa umuntu agiye gukora, akajya gituma umuntu ashobora kwitwa umukiranutsi cyangwa se ngo yakiranutse. Dukiranuka muri byinshi, dukiranuka mu maturo, dukiranuka mu gihe,
time, igihe nacyo ni ikintu tugomba gukiranukamo. Dukiranuka mu byo turya, dukiranuka mu byo tuvuga, dukiranuka mu bintu byinshi. Tugomba gukiranukira Imana muri byinshi. Rero niyo mpamvu mu itangiriro igice cyawo cya 3 nababwiye yuko ibyigisho byose Uwiteka yabiyoboye kugira ngo bibashe kugira umurongo usa nkaho rumwe. Natangaye cyane mbonye abavandimwe batangiye mu gitabo cy'itangiriro, ndavuga nti Mana habwa icyubahiro, kuko nibeho bagiye tuyobora twese tukabasha kugira intangiriro imwe. Rero mu gitabo cy'itangiriro igicaho cya 3 ku murongo wa 7 hatubwira icyavuye, umusaruro wavuye mu cyo Adamu na Eva bakoze. Adamu na Eva bari mu ngobyi ya Edeni. Imana yarababwiye ati mbahaye ibyo kurya byose byo muri iyi ngobyi, ariko igiti kimwe musabwe kutakiryaho. Adamu na Eva ntabwo ariko byagenze, ahubwo bo ntabwo bigeze bakomeza gukurikiza ya nzira y'ukuri. Umusaruro wavuyemo ni mu itangiriro igice cyawo cya 3 umurongo wa 2 bavuga ngo amaso yabo bombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini biremamo ibicocero. Amagambo nshaka gukomozaho, ndashaka gukomoza ku ijambo uvuga ngo Adamu na Eva bamenye yuko bagenje gute, bambaye iki? Ubusa. Muri kamere y'umuntu, muri natire y'umuntu, tuvuka twese twambaye ubusa. Nta mwana nabona uvuka yambaye, nta muntu ari nabona uvuka yambaye cyangwa se ikindi kintu cyacyo cyose. Twese tuvuka twambaye ubusa mu buryo buri ki literal cyangwa se mu buryo bufatika bw'umubiri. Tuvuka twambaye ubusa. Tuvuka nanone dufite amaganya turira cyangwa se twibaza tuti ni hehe tugiye. Niko abantu tubayeho. Muri uko kuvuka rero twambaye ubusa, ijambo ry'Imana ryakoresheje kwambara ubusa nko gukiranirwa. Ntabwo Adamu na Eva batarajya kwitunda nk'uko kenshi tukiri abana twakomeje kubibwirwa ngo bari bambaye ubusa, ngo bagize gutya ngo barireba ngo basanga ngo bambaye ubusa koko, ngo bahita bavuga ngo amaso yacu yahumutse ngo twambaye ubusa mu buryo bugaragara. Ubusa bambaye nuko ibitekerezo byabo byahindutse. Si ukubona ubusa bw'umubiri, kuko no mu Rwanda mu myaka y'1800 abakobwa bambaraga ubusa, abasore bambaraga impuzu cyangwa se utuntu dukingira. None se ni ukuvuga yuko bari abakiranutsi? Ni ukuvuga ko bari muri Edeni batazi ikibi n'ikiza? Ntabwo icyo byari bivuze. Adamu na Eva si kubw'umubiri uyu nguyu tubona kwambara ubusa, ahubwo kwambara ubusa ijambo ry'Imana ryavuze yuko noneho gukiranuka, the right ways, inzira y'ukuri bayiyobye bakajya mu yindi nzira. Ayo cyatumye Imana ikavuga ati Adamu urihe? Twumvisha imirindi yawe, tujya kwisha ko tugenze gute twambaye ubusa. Kwambara ubusa bivuze yuko nta muntu ushobora guhagarara imbere y'ubwiza bw'Imana kabone nubwo naba nambaye ibingibi, nubwo naba nsenga inshuro 100 ariko nari mu nzira y'Imana. Icyo gihe nambaye ubusa imbere y'Imana, nambaye ubusa imbere y'Imana. Rero kwambara ubusa kwa Adamu na Eva nuko baretse gukiranuka Imana yabahaye. Kandi gukiranuka ni imwe mu nzira Imana igenza gute, ni imwe mu nzira Imana cyangwa se mu ntwaro Imana yahaye buri muntu wese. Ni iki? Nuko Imana yafashe iya mbere mu kuza kubaza Adamu na Eva urihe. Nicyo gikorwa n'ubu ngubu. Imana niyo iza gushaka nge nawe, twe twashayishije, twe dukiranirwa tudakiranuka, ikaza kugushaka ivuga ati kanguka aho uri, ibyo urimo niki. Imana yohereza ubutumwa bwinshi, ibigije mu bintu byinshi kugira ngo nge nawe twongere twisuzume turebe isoni z'ubwambure bwacu. Ndongera gukomoza ku mugabo umwe Bibiliya yavuze yitwa Nowa. Bibiliya ivuga yuko Nowa yari umukiranutsi mu bigihe cye, nkuko tubisoma mu gitabo cy'itangiriro mu cyawo cya 6 dusoma ibyerekanye Nowa ubwo yabwirizaga ubutumwa bwerekeranye no gukiranuka no gukizwa n'ubukiranuka. Nowa atanga ubutumwa bantu b'Imana. Yari afite imbaraga nyinshi nk'izo ufite, nk'izo mfite, nk'izo mugenzi wanjye ashobora kuba yagira.
ariko nk'uko tubisanga muri iki gice mwihangane gatoya, nk'uko tubisanga mu gice cyaho cya 9 tubona ikintu cyabaye kuri Nowa. Mu itangiriro cyo cya 9 umurongo wa 20 kugera ku murongo wa 21 hatubwira ibyerekeranye na Nowa icyabaye kuri Nowa. Ndasoma ku murongo wa 20. Nowa atangira guhinga ubutaka, atera mu ruzabibu 21, anywa vino yarwo, arasinda, yambara ubusa mu ihema rye. Nowa atangiye guhinga ubutaka, ateramo imizabibu cyangwa se uruzabibu, arasoroma, aranywa, arasinda, yambara ubusa mu ihema rye. Mwambare intwaro zose z'Imana, mwambare gukiranuka. Ndashaka ko muza ku ijambo kwambara. Mu gihe cyose umuntu ari umukiranutsi arambaye, arikwije, ariko mu gihe cyose umuntu adakiranukira Imana, icyo gihe umuntu agenze gute? Yambaye ubusa. Regardless, cyangwa se bititaye ku butumwa waba ufite muri aka kanya waba utanga, mu gihe uzi neza yuko udakiranukiye Imana mu mibereho yawe, ariho kubaha Imana, kugendana n'Imana, gusoma ijambo ry'Imana, gukiranuka mu bintu bike bike, nk'uko mu gitekerezo Yesu yatanze cy'abantu bahawe itarantu muri Matayo 25. Muri Matayo 25 mwibuke neza yuko Matayo 25 guhera ku murongo wa mbere hatwereka neza iki gihe turimo, cyangwa se yerekana neza igihe Kristo agomba kuza, uko itorero ry'Imana rizaba rimeze. Matayo 25 bana b'Imana harongera akatubwira igitekerezo Yesu yatanze cy'abagaragu bakiranuka n'umugaragu udakiranuka. Matayo 25 ndahira ku murongo waho wa 14 aho Yesu yagiye atanga iki gitekerezo. Ndashaka ko muza ku magambo Yesu yavuze, muzi igitekerezo ntabwo cyo turiho. Ndashaka ko muza kubyekeranye no gukiranuka. Ku murongo waho wa 20 wahawe itarane eshanu araza, azana indi tarane eshanu ati, databuja wansigiye itarane eshanu, dore nazigenzuyemo izindi tarane eshanu. Shebuja aramubwira ati, nuko mugaragu mwiza ukiranuka, wakiranutse muri bike, nzakwegurira byinshi, injira mu munezero wa sobuja. Imana ihabwa icyubahiro. Imana ntabwo ishaka ukiranuke mu bintu 1000. Imana ishaka ukiranuke muri bike wahawe. Bike wahawe ni iki? Ni igihe dufite. Bike wahawe ni iki? N'uyu mwanya turimo ukiranukemo, usaba Imana kubara ibyaha byawe, watura ibyangombwa turubuze kubara muri iki cyigisho, ubundi Satani atsindwe mu izina rya Yesu. Wahawe imwe byagenze gute? Hari abantu benshi duhabwa amahirwe, ntabwo twagiye duhabwa bingana. Uko ndeshya sikureshya, uko nsa sikusa, uko nijya siku ushobora kuburya, ariko twese Imana ifite icyo tugenera. Dukiranukiremo abantu b'Imana, tugikiranukiremo muri iyi si iruhishe. Imana ishaka ko dukiranuka. Imana yifuza yuko tuyikiranukira, tukayigandukira. Niyo mpamvu wahawe itarane imwe byagenze gute? Benshi tuzaboneka muri uyu mugabane w'umuntu wahawe itarane imwe. Umurongo wa 24 aragira harya ati, n'uwahawe imwe araza aravuga ati, databuja 21, nari nzi ko uri umunyamwaga, kusarura aho utabibye, kuhunika ibyo ibyo utagosoye. Ndatinya, ndagenda mpisha itarano yawe mu butaka, dore ngiyo ibyawe urabifite. None se Mana, ye rwose Mana, rwose ibyo wakomeje kujya gukora ni byiza, nta kindi nge narenzaho. Ngomba gukora ibingibi, ariko ibyerekeranye no gukiranukira ku isabato, ibyerekeranye no gukiranukira kimwe mu 10, byinshi ukageza gute, ukangiza kimwe mu buzima kigatuma ushobora kubura ibyiteka. Twumva icyo Yesu yamusubije, umutware yamushubije. Ariko shebuja aramusubiza ati, wa mugaragu mubi we, wa munyabute we, ko wari uzi ko nsaruraho ntabibye, nkunika ibyo ntagosoye, itarano yawe ntiwari ukwiye kuyiha abagenza, nanjye naza ukama iyanjye n'inyungu yayo. Icyo Imana dushakaho ntabwo ari icyo yaduhaye gusa,
ahubwo Imana ishakaho inyungu. Inyungu ni iyihe? Inyungu ni ukwamamaza ubutumwa bwiza bw'iyaduhamagaye ngo duse na Kristo dukiranuke nk'uko so mu ijuru ageza gute akiranuka, tubabera nk'uko data mu ijuru ageza gute yera. Icyo ni cyo Imana dushaka. Ubibwira undi nawe babibwira undi. Itarano yawe uyikoreshe igihe Imana yaguhaye. Niyo mpamvu rero Imana nk'uko yaduhaye ngo dukiranuke muri biki, mureke dukiranuke mu by'Imana byose yaduhaye. Rero muri iki gitekerezo Nowa yarasinze, yanyweye vino arasinda, yambara ubusa mu ihema rye, kandi ijambo ry'Imana ngo twambare intwaro zose z'Imana. Kwambara n'ikimana idushaka. Nowa amaze gusinda, hano mwibuke neza yuko vino igereranya inyigisho ipfuye. Ku bantu benshi basomye ibyerekeranye n'intambara ikomeye cyangwa se ubuprotestant bwinshi bwagiyeho, nk'iri joro turimo abantu benshi bari gusinda, abantu benshi bari muri Halloween cyangwa se umunsi wahariwe abadayimoni. Nk'ubu ngubu ngerageje kujya online nkabereka ibiri kubera muri Amerika, ibiri kubera mu Buraya, ibiri kubera mu mashuri menshi, mwagira ubwoba mukarira. Aho abantu bambara amamasiki bisanisha n'amashusho atabaho, cyangwa se ntabwo nanyuma ngo abazimu ntabwo ariko basa, kuko umuzimu ashaka kuzana ishusho yose, bisanisha n'amashusho tudasanzwe tubona ateye ubwoba ku muntu yaba yabona. Abo bantu ko ari kwisanisha muri iki gihe, muri uyu munsi turimo w'itariki ya 31 y'uku kwezi kwa 10, aho Roma cyangwa se iserebura mu kirema nyarwanda, aho Roma yizihiza ko Martin Luther yari dayimoni. Niyo mpamvu umunsi witwa Halloween ari wo wagenewe kuri tariki ya 31 yo kugira ngo bahamye neza yuko ngo dayimoni ubundi nicyo bari bashatse gusobanura. Niyo mpamvu bagiye bashyira mu mashuri, muri education mu banyeshuri benshi, mu bigo byo mu interina, Halloween mu bigo, mu baturanyi benshi, mu bantu benshi baba mu bihugu bitandukanye barawiziza mu munsi ukomeye, Halloween day. Ababyeyi benshi bambika abana babo ibintu bigiye bikanganye kugira ngo bereke icyitwa ngo dayimoni, nk'uko dayimoni bakunda kuyishushanya. Kubera iki? Iyi ni inzoga, vino isindisha, yo kugira ngo abantu bambare ubusa bate gukiranuka kw'Imana. Ibi rero bikorerwa no mu itorero. Mureke tujye mu gitabo cyo mu Byahishuwe, igice cyaho cya 3, ndagira ngo mbasomere ku murongo waho. Ibyahishuwe 10 ndasoma ku murongo wa 20. Mwibuke ko Ibyahishuwe cya 3 umurongo waho wa 14 hatubwira ibyerekanye n'iri hetorero abantu b'Imana, ku bantu turi kumwe. Ibyahishuwe 3 hatubwira cya 14 n'iri hetorero batubwira. Marayika cyangwa se Yohana yerekwa n'iri hetorero Yohana umuhishuzi yeretswe. Yohana umuhishuzi yeretswe itorero abantu b'Imana, yaranditswe ngo yeretswe ari mu itorero rya Laodikiya. Imana ibaho umugisha mwese. Itorero rya Laodikiya. Reka dusomane aya magambo ari mu Byahishuwe 3, ndasoma ku murongo waho wa 20, twumve icyo Uwiteka avuga. Ndahera ku murongo umurongo wonyine wa 14. Wandikire marayika w'itorero rya Laodikiya uti: Uwita Amena, umugabo wo guhamya kandi ukiranuka w'ukuri. Urubuze kutwishisha cy'ukuri araza kuduhamo byinshi, ariko ukiranuka w'ukuri, inkomoko y'iby'Imana yaremye, aravuga aya magambo ati: Nzi imirimo yawe, yuko udakonje kandi ntubire. Iyaba wari ukonje cyangwa wari ubize, nuko rero kuko uri akazu yazo udakonje ntubire, ngiye kukuruka. Ariko uyu witwa Amena kandi ukiranuka, mukiranuka nk'uko so mu ijuru akiranuka, aravuga aya magambo. Nsome ku murongo waho wa 20, haravuga ngo: Dore mpagaze ku rugi ndakomanga. Umuntu yumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjira iwe dusangire. Unesha nzamuha kwicara nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, nk'uko nanjye nanesheje nkicarana na Data ku ntebe. Ufite ugutwi niyumve iby'Umwuka abwira amatorero.
aha hantu haratwereka ibyerekeranye no gukiranuka, hakatwereka n'icyo Imana idusaba, ko iyo ihagaze ku rugi ikomanga kugira ngo umuntu wese wumva irijwi nk'uko Adamu wakiraniwe yumvishije ijwi akitaba. Ariko hari ikintu kimwe cyerekana iri torero ry'i Laodikiya, nuko itorero ry'i Laodikiya ryibwira yuko ryambaye kandi ryambaye ubusa. Reka dusome umurongo wa 17 w'iki gice cya 3. Aravuga ngo kuko uvuga uti ndi umukire, ndatunze kandi atunganiwe, ntacyo nkennye, utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene n'impumyi, ndetse wambaye iki? Ubusa. Laodikiya yambaye ubusa, ariko ijambo ry'Imana tubwira ngo mwambare intwaro zose z'Imana, kandi muri izi ntwaro zose z'Imana harimo gukiranuka. Laodikiya rero yambaye ubusa, ariko ikibabaje nuko iziko yambaye, nuko nge nzi ko nambaye, nzi ko nge ntunganye, nzi ko nge nkiranuka rwose pe. Nushatse kubivuga mushyira kuri blacklist, nushatse kubivuga namubwira ni oya, wowe ntuzongera guhagarara kuri uruhimbi. Ibi byose biraba. Ndabyibuka ubwo amateraniro yabaga, hari abantu benshi bakomeje kujya batanga ubutumwa bwinshi bugiye butandukanye. Ubutumwa buvuga bati abantu baraciwe, abantu byinshi byagiye bivugwa. Hari benshi muri mwe mwana byumvishije bavuga ngo byinshi byerekeranye no kuva ngo hari abantu bagaragara ko bakiranuka bagomba gucira abandi urubanza, cyangwa se bakavuga ati uriya akora ibi, avuga ibi, agira gute, ntago yemewe. Barahari rwose. Umuntu ukiranuka ku maso ye hari gukiranuka kubiri, hari right ways, hari inzira ebyiri cyangwa se gukiranuka kubiri. Hari gukiranuka kw'Imana, hakaba no gukiranuka kw'abantu. Muri gihe gukiranuka kw'abantu rero niko kwishakira imirimo iguherekeza, kugira ngo iyo mirimo iguherekeza ibashe kugaragara inyuma. Mbese abantu b'Imana, umwambaro w'ingenzi umuntu yambara n'ubuhe? Ntugaragara inyuma cyangwa ntugaragara imbere, n'uw'imbere. Umwambaro w'ingenzi akenshi kubigaragarira abantu, abantu dukunda kwambara umwambaro w'inyuma ngo ube mwiza ugaragarira abantu, ariko burya umwambaro ufashe ni umwambaro w'iki? W'imbere. Urugero, muri mwese muzi ikintu cyitwa amasogisi mu Kinyarwanda, socks. Murayazi. Muri mwese muzi ikintu cyitwa underwear cyangwa se akenda k'imbere, yaba isengeri yaba n'akandi kenda k'imbere. Muzi uburyo imyenda y'imbere ari ingenzi cyane, nongere ngo cyane, kuko uyu mwenda ni nawo wafashije umwami wanjye Yesu kugira ngo amwambike yambaye urubindo, nubwo hamwe havuga yuko narwo barumukuyeho akambara ubusa buri. Bantu b'Imana, umwambaro w'imbere urakenewe cyane kuruta ibyo twari twibwira by'inyuma. Ndahamya neza nashidikanya yuko haramutse harimo umuntu ushidikanya kuri icyo kintu, ahari wenda yazanyungana akambwira ati nuko biteye. Ariko umwambaro w'imbere ni umwambaro ukomeye ngewe nubaha, kuko uturinda byinshi, kuko udufasha byinshi, yaba guhera ku masogisi, kukenda k'imbere, kukandi kenda k'imbere, byose bidufasha mu buryo umuntu ashobora guhumekamo, mu buryo umubiri ushobora guhumekamo, mu buryo umubiri ushobora gukora byinshi bikava byaba muri uwo mwambaro. Uradufasha cyane. Kandi uyu myambaro y'imbere inahisha ubwambure bw'isoni zacu rwose. Iyo duhisha ubwambure bw'isoni zacu. Ariko nk'uko twabibonye, nk'uko Aimable yabikomojeho ku byerekeranye no kwambara cyangwa n'ikindi kintu cyo kwambara, nuko muri iki gihe byahinduye isura, aho usanga mu gihe cy'i Laodikiya cyangwa se muri itorero ry'i Laodikiya umugabo yambara nk'umugore, umugore akambara nk'umugabo, umugabo yambara utuntu tumufashe, umugore yambara utuntu tumufashe, ugasanga n'ubundi byarahindutse. Umwambaro ushobora kuba uri kwerekana ingingo zose z'umuntu, aho kugira ngo umwambaro ube ari umwambaro ukwiriye umuntu, utamugaragaza ibice by'umubiri bigize umubiri, aho ugasanga muri iki gihe turimo ibyo bintu rwose birahabwa umwanya ahantu hose, kandi ugasanga byabaye
icyo nakwita ngo ni ubuzima busanzwe, lifestyle y'abantu twese. Ariko Imana ishaka yuko twambara. Nari ndi gukomoza ngo umwambaro w'imbere ni ufite agaciro kanini, yose ifite agaciro. Ibyo dukora bigaragarira abantu, ariko ikibabaje ni uko mu itorero ry'Ilawodokiya dukunda display cyangwa se ibintu bigaragara shining, bigaragara abantu bose. Inyubako turazishaka, zikenewe se? Zirakenewe, ariko ese zikenewe kuruta inyigisho y'imbere yo mu itorero? Bantu b'Imana, ibyo rwose birakenewe, nta kimwe kidakenewe. Ariko niki cya mbere gikenewe? Ese ni ikigaragara inyuma cyangwa ikigaragara imbere? Mu gihe rero tureba ku by'inyuma tukibwira ko twambaye, nyamara twambaye ubusa, nyamara ugasanga amahame ayo tutemeranyagaho kera n'andi matorero ntashatse kuvuga amazina, ariyo abakatolika, abaprotesta, abarokore, abaki bose, ugasanga byose byaraje. Ukareba imiziki cyangwa se indirimbo dusigaye ducuranga zabaye imiziki, ukareba imyambarire y'abizera ku ruhimbi niko byabaye, ukareba abantu, mbese ibyo twigisha ugasanga byose nta na kimwe kidutandukanya n'inyigisho zo hanze. Ariko warebera inyuma ugasanga rwose ibintu byose ni perfect. Ariko umwambaro w'imbere, bantu b'Imana, hari abantu bamwe rero mwihangane ku bantu b'abahungu cyangwa se ku bantu b'abagabo. Ubundi abagabo akenshi bakunze kuba banebwe, ni mu cyiciro cy'ubuzima nabyo birakenewe, bakunze kuba banebwe mu kumesa amasogisi, mu kumesa utwenda tw'imbere. Ibyo bintu abagabo bakunda kuba banebwe, ariko abantu bitwa abadamu bakunda kubyitaho cyane. Usanga umugabo rwose uvuye ku kazi agasoma cyangwa agasubizamo, umugore atahinduye, umva arakomeza yambara impaka inzinutsi. Nuko abagabo bayo. Itorero ry'Ilawodokiya rero naryo akenshi usanga, cyangwa se usanga muri gihe turimo, ariko byose byagiye biba, ugasanga umwenda w'imbere waragiye pe, uranuka, ariko ntushobora kubyumva ko inyuma hagaragara neza. Niyo mpamvu bantu b'Imana mbabwira nti, ese ntabwo vino yaba yaratumye twambara ubusa? Vino, ndongera mbisubiremo, ni inyigisho z'abantu zitari inyigisho z'Imana. Inyigisho z'abantu, vino isembuye, vino cyangwa se inyigisho za Roma, za Babuloni turimo. Niyo mpamvu rero bantu b'Imana mbasaba kugira ngo dukomeze twite kuri aya magambo. Hari umuntu unyoreje amagambo ava muri Matayo 23:26 ngo Yesu yabivuze ababwira abafarisayo n'abasadukayo ati, banza woze imbere h'imbehe n'igikombe, inyuma naho hazaba heze. Yes, Matayo 23:26 mwaza kubasoma. Kandi none Yesu yabivuzeho bwacyaga abafarisayo n'abanditsi n'abatambyi, ababwira ati, mwebwe musigiriza ibituro inyuma, nyamara imbere niki? N'amagufa, haranuka. Niko rwose biba bimeze. Niyo mpamvu rero umwambaro w'imbere n'uw'inyuma byose birakenewe mu mibereho y'umuntu. Niyo mpamvu umuntu witwa Yosefu, ubwo se yamudodesherezaga ikoti cyangwa se umwambaro w'inyuma, Yosefu ni nako n'imbere yari ameze, kuko byagaragaye ageze kwa Potifaro. Yarakiranutse aho benshi twagombaga kugwa. Yosefu yarakiranutse, akiranukira Imana mu bigaragara no bitagaragara, yemera kujya no mu nzu y'imbohe. Ese twebwe twemera gukiranukira Imana? Abasore batatu b'Abaheburayo, Daniel nkuko mucyo yabidukomorejeho, bemeye gukiranukira Imana, burya no kwirinda no gukiranukira Imana, kuko ndimva nabe rimwe n'intwaro tubuze kure, irimo mu ntwaro tugomba gutwara. Bakiranukiye Imana, bari mu mahanga bakiranukira Imana, baravuga bati, twebwe umva, ndakubwiye ngo tugirire impuhwe. Bwa mbere babanje gusa, ariko bamaze gusaba Imana baha imbaraga zo kubasha noneho no guhagarara ku kintu batagombaga gusaba. Isi cyo mwarakibonye. Burya ikigeragezo cyo kurya cyangwa se cy'umubiri cyajyanye n'icy'ubuzima barasabaga, ntabwo bategekaga. Gusaba kwabo kwarumviwe. Ibi byatumye badashobora gupfukamira ikimenyetso cyangwa se gusobanura igishushanyo cy'inyamaswa kimwe n'ubu ngo niko biteye. Umuntu wese ufata itegeko ry'ubuzima akarifata right cyangwa se mu buryo bworoheje, akavuga ati,
si ibingibi reka twirinde nanjye bango mani nk'uko abisi dukunda kubivuga, akabifata mu buryo bwohereje, uwo muntu n'ubundi birangira afite amahirwe makeya yo kubasha guhagarara imbere y'ikimenyetso cy'inyamaswa, agakomeza ngahagarara, ahubwo apfukama hasi. Niyo mpamvu rero bantu b'Imana, imbere n'inyuma hose agomba kuba hatunganye. Rero vino zirahari ni nyinshi, ubuyobe ni bwinshi buri muri iki gihe. Niyo mpamvu Imana duhamagarira kugira ngo dukore umurimo wayo, tubwirize abantu byerekeranye no gukiranuka kwayo. Hano niyo mpamvu bava ngo muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri kuri mu cyo kuvuzeho, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Ndagira ngo mbereke iyi shusho. Ubundi icyuma gikingira igituza muri iki gihe cyasimbujwe irindi jambo ryitwa ngo ni bulletproof cyangwa se antibal, kugira ngo hano mu gituza habashe kurindwa, kuko ahangaha ni mu cyico. Burya Imana avuga ngo urinde umutima wawe kurusha ibintu byose. Umutima w'umuntu ugomba kurindwa. Niyo mpamvu umusirikare w'Umuroma yambaraga ingabo y'icyuma ikingira igituza abantu b'Imana, kugira ngo abashe kwirinda imyambi. Ikindi kintu gikurikiyeho nuko iyi ngabo umusirikare yagombaga kuba yambaye yashushanyaga iki kintu mu cyandike kandi mu cyiteho. Yashushanyaga ikintu kivuga ngo ntabwo ugomba gusubira inyuma mu gihe uri ku rugamba. Ntabwo ugomba guha ibitugu byawe umwanzi. Never. Bantu b'Imana, ni kangahe icyuma gikingira igituza duha umwanzi ibitugu byacu akaturasa? Bivuze ngo mu gihe uri ku rugamba, reba imbere yawe. Ese muribuka ibyabaye i Yeriko, ukuntu abantu bagendaga imbere, nta n'umwe wajyaga inyuma y'undi, bose imbere, nta n'umwe. Ubwo baramaze kuzenguruka Yeriko inshuro zingahe? 7. Yeriko imaze kurindimuka, bose binjira noneho bagiye kurwana, bagiye kurangiza umurimo Imana yarabahaye. Nta n'umwe wagiye inyuma y'undi, bose imbere, nta n'umwe agomba gusubira inyuma. Bisobanuye yuko gukiranuka kwa Yesu kugomba kuba mu mitima yacu, tukagutwara, kukaba. Ubundi umutima dukunda gukora umutima nk'ikimenyetso kimeze kuvuga ngo umutima tushushanya gutya, kubera yuko umutima niho hari twita ngo ni icyicaro cy'urukundo, niho twita mu cyicaro cy'urukundo. Rero gukundisha Imana umutima wacu wose, tukayikundisha n'abandi bantu, ibi bitera umuntu gukiranukira Imana. Kandi urukundo rwa Yesu nirwo ruduhatira, rutumenyesha gukiranuka natwe ku Imana. Ntabwo gukiranuka k'umuntu ariko gushobora kumuhesha agakiza. Ahubwo gukiranuka kwa Kristo, iyo tukwambaye tumaze kumenya Kristo, nibyo bigeza gute? Biduhesha kunesha. Ingeso nziza ntabwo ari gukiranuka. Kuba ushobora kuba wabika amafaranga neza, kuba ushobora kuba wakora ikintu runaka, ntabwo aricyo bita gukiranuka. Ahubwo gukiranuka ni ukumenya icyo Kristo yagukoreye, kandi ukumenya icyo Kristo agushoboza rwose, nicyo cyitwa gukiranuka. Niyo mpamvu rero iyi ngabo ikingira igituza yagomba kuba ku gituza, kugira ngo ivuge iti wowe runaka ushyireho izina ryawe. Mu gihe ukurikiye Yesu, kandi mu gihe uzi uko uhanganye n'umwanzi Satani n'ingabo z'abamarayika b'umwijima, ntugomba gusubira inyuma utanesheje. Reka dusome amwe mu magambo arangaha mu Kuva igice cyaho cya 28 umurongo 29. Aroni nawe yabwiwe aya magambo. Mose niwe wabwiwe aya magambo. Mose abwira Aroni nk'uwari umutambyi mukuru, aramubwira ati 28 Kuva 28:29 avuga ngo Aroni azajye yambara ku mutima we amazina y'abana ba Isiraheli ari kuri uwo mwambaro wo ku gituza wo kungurisha inama uko yinjiye ahera, abe urwibutso rubibukisha imbere y'Uwiteka ubudasiba. Ese nihe yinjiraga ku bantu turi kumwe? Nagira ngo menye neza yuko yemwe bantu turi kumwe, nihe yinjiraga uyu mutambyi? Kandi ahantu hakorerwa biki? Umutambyi yinjiraga he? Uyu mutambyi
yinjiraga he? Ahera. Yinjiraga ahera, ntago ari ahera cyane, ni ahera. Ahera, ahera ni hahandi igikorwa cyakorwaga cya buri munsi cyo gutamba, cya buri munsi. Mu gihe rero agiye gutambira ahera, yagomba kuba yambaye ngo uwo mwambaro, kandi ku gituza cye hariho amazina y'iki? Y'Abisiraheli, y'abana bose ba Isiraheli, urwibutso rubibukisha imbere y'Uwiteka ubudasiba. Kwambara rero ingabo cyangwa se nk'icyuma gikingira igituza, gukiranuka, bivuze yuko imbere y'Imana igihe cyose tugomba kugira gute? Twibukwa ko muri Kristo ariho tuneshereza Imana ihabwa icyubahiro, kuko Kristo niwe udushoboza kunesha, nk'uko tubuze kwibona mu murongo ukurikiraho. Hano muri Matayo, muri Yakobo igice cyaho cya 4 umurongo waho wa 7, Yakobo igice cyaho cya 4 umurongo wa 7, haratubwira amagambo meza atubwira yuko tutagomba gusubira inyuma mu gihe duhanganye n'umwanzi Satani. Haragira harya hati, Yakobo 4:7, nuko rero mugandukira Imana, ariko murwanye nde? Satani nawe azagenza gute? Azabahunga. Hari ku bantu bamwe, ndatekereza ko abantu nka ba Mucyo n'abandi kuri generation y'icyo gihe, hari ibintu byinshi twakunda kureba, ntago ndebyo ndi kwamamaza muri iki gihe. Hari amafilime yaza ngo Padre Tour Padre Pardon, ngo nta gusubira inyuma. Umva, nta gusubira inyuma, Padre Tour Padre Pardon, nukomeze ugende, nta byo gusubira inyuma. Niyo mpamvu hano muri Yakobo avuga ngo nuko rero mugandukira Imana, ariko murwanye Satani nawe azageza gute? Azabahunga. Tugomba kugandukira Imana tukamurwanya. Matayo 4:10-11, Yesu arwanyije Satani akoresheje iki? Ijambo ry'Imana. Yaramurwanyije Satani za gute? Aramuhunga pe. Niba Kristo yarabikoze, kandi tukaba tudashobora kubyifashisha, ahubwo tubibashishwa n'uwabikoze, kuki dutinya? Ntitugomba gutinya. Hano haramwe mu magambo nshaka kubasomera ari mu inama zigirwa itorero igice cya 5, abarakira kuza gusoma iki gice. Ni igice cyiza kivuga ngo gukiranuka kwa Kristo, igice cya 5 mu nama zigirwa itorero. Haravuga ngo nitwatura ibyaha byacu, niyo kwizerwa kandi kiranuka kutubabarira ibyaha byacu no kutweza gukiranirwa kose. Ikintu cyose kitari icyo kwizera ni ugukiranirwa. Ikintu cyose kitari icyo kwizera nicyo kuza gute? Ni ugukiranirwa. Ikintu cyose kitari icyo kwizera. Imana, ndasoma muri aya magambo mu nama zigirwa itorero, umuzingo wa mbere, page ya 65 muri soft copy cyangwa se mu nyandiko zidacapye zanditse za computer, page ya 65 paragraph ya 2 avamo. Imana ishaka yuko twatura ibyaha byacu kandi tukicishiriza bugufi imitima yacu imbere yayo, ariko icyo gihe dukwiriye kuyiringira ko ari Data wa twese umugwaneza utazahana abamwiringira. Benshi muri twe tugenda dukurikiye uko tubona ibintu, ntitugende dukurikije kwizera. Kwizera ni kimwe mu bintu Imana yifuza yuko tugenza gute bantu b'Imana. Ni kimwe mu bintu Imana yifuza yuko tugira kandi tubasha kugenza gute? Kugenderamo. Niyo mpamvu rero muri aka kanya Uwiteka akomeza kugenda atubwira ko dukwiye kugenza gute? Dukwiye kugenda dukomeza kugenda kugira gute? Kwizera. Hano kujya avuga ati kuri umurongo uryo avuga ngo benshi muri twe tugenda dukurikiye uko tubona ibintu, ntitugenda dukurikije kwizera. Twizera ibigaragara, ariko ntitwiringira amasezerano meza cyane twaherewe mu ijambo ry'Imana, kandi nta kundi twakoza Imana isoni tubigendereye birenze kugaragaza yuko tutiringiye ibyo yavuze no kubaza yuko Imana itwitayeho cyangwa yuko idushaka. Rwose ibi nibyo dukunda gukora inshuro nyinshi. Ani magambo avuga ngo Imana ntitureka bitewe n'ibyaha byacu. Imana ntawo itureka bitewe n'ibyaha byacu. Tubasha gufudika maze tukabaza umwuka wayo, ariko nitwihana tukayisanga dufite imitima yicuza, ntizadushora incucu.
hari ibihindizo bikwiriye kuvanwaho. Dutekereza nabi, tukibona tukabona ko twihagije, ntitwihangane kandi tukivovota abantu b'Imana. Ibyo byose bidutandukanya n'Imana. Ibyaha bikwiriye kwaturwa kandi tukagirirwa ubuntu bwimbitse mu mitima yacu. Amen. Abiyumvamo ko bafite intege nke kandi bacogowe bashobora guhinduka abagabo b'intwari b'Imana kandi bagakorera shebuja umurimo w'icyubahiro gikomeye. Ariko bikwiriye gukorera aharushijeho kwirengamira bibakwiriye gukururwa n'impamvu zo kwikunda. Aya ni amagambo rero dusoma mu nama zigirwa itorero. Hano hari ni paragrafi nifuza ko dusoma ku magambo naciyeho umurongo, kandi amagambo ari mu nyuguti zibara tuyitondera. Ava ngo dukwiriye kwigira mu ishuri rya Kristo. Ndashimira abavandimwe batangije ishuri ry'ubuhanuzi. Muri ishuri ry'ubuhanuzi ndiza nashidikanya neza yuko kwigira ku birenge bya Kristo ariyo ntero y'iri shuri ry'ubuhanuzi. Ava ngo gutungana kwe konyine niko kubasha kuduha umugisha umwe wo mu masezerano y'ubuntu. Amen. Gutungana kwa Kristo. Twamaze igihe kirekire twifuza kandi tugerageza kubona iyo migisha. Twabasha gukora ubwacu cyatuma tuyihabwa. Ntitwikuyeho amaso ngo twizere yuko Yesu ari we mukiza uhoraho. Murumva aya magambo. Kutikuraho amaso, gukomeza kwireba, nakora ibi rwose ngenda nakomeza guhatiriza. Iyo utikuyeho amaso rero ngo uyahange kuri Kristo. Ibi ngibi nanone byongera kunyibutsa neza ibyabaye mu butayu, aho abantu bariwe n'inzoka z'uburibwe. Mu gihe batigeze bakura amaso yabo hasi ngo bararame barebe kuri Kristo, barebe ku nzoka ari yabambwe ishushanya gukizwa, ntabwo bigeze bakira, ahubwo barapfuye. Umurongo uciyeho umurongo, amagambo aciye umurongo. Ntidukwiriye gutekereza yuko ubuntu n'imirimo myiza byacu ari byo bibasha gukiza. Ese bantu b'Imana, ibi si byo bihe turimo. Muri ya vino isembuye ituma umuntu yambara ubusa, imirimo niyo iri imbere rwose. Ahantu henshi ni ukuri, ntabwo ari ibyo guhisha. Umuntu utanga kimwe mu icumi cyane niwe muntu kuri w'itorero, niwe muntu torokira imbere. Ariko umuntu rwose wumvira Imana, kandi ntabwo twavuga ngo uyungure wumva Imana utayumvira. Umuntu bigaragara ko ari we utanga ijambo ry'Imana nk'uko ijambo ry'Imana ryaritanzwe, uwo muntu abigicika. Aha rero imirimo myiza niyo vino, navuga ngo nk'iyo Nowa yanyweye, cyangwa se niyo vino itorero ry'i Roma rikunda gukoresha cyane. Imirimo myiza, gukora imirimo myiza n'ibyerekeranye n'ihindagurika ry'ikirere n'imirimo myiza. Rwose twese dukeneye guhumeka umwuka mwiza, siko biteye. Dukwiye guhumeka, kandi igitekerezo kigomba kwakirwa. Kitakiriwe ntabwo imirimo yaba ari myiza, kuko uramutse ugishyizemo Imana nta muyobozi wacyumva. Hari abantu benshi batumva iby'Imana, babyumva ko buri muntu wese afite religiyo ye. Icyo gihe ntabwo byakora. Ikigomba gukora rero ni imirimo myiza, kandi imirimo myiza niyo igomba kwemerwa. Mu gihe rero imirimo myiza ije nk'ikimenyetso, cyangwa se ije guhisha ibyerekeranye n'uburiganya, ibyerekeranye n'uburiganya nk'uko twabibonye, cyangwa se ibyerekeranye n'ibikorwa byihishe inyuma y'icyo kintu, abantu benshi bagwa muri uyu mutego. Niyo mpamvu dukwiye kwambara intwaro zose z'Imana, harimo gukiranuka, tutabitewe n'icyo twita imirimo myiza, ahubwo tubitewe n'uko Kristo atura muri twebwe. Urwa kabiri rw'Abakorinto 5:20 bavuga ngo kuko utigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Mwami Yesu habwa icyubahiro. Utigeze kumenya icyaha. Adamu yakoze icyaha, aba umukiranirwa. Yesu aza muri iyi si ntiyakora icyaha, aba umukiranutsi. Niyo mpamvu muri Kristo tugomba kuba natwe abakiranutsi. Nowa yakiranukiye Imana, ariko biza kurangira, cyangwa se nyuma aza gukora ibyeje n'ubusinzi, arakiranirwa.
wagwa nagwa, ariko se muntu w'Imana ni gute uhaguruka? Ese wiringiye yuko muri Kristo ariho honyine tubona imbaraga zo kunesha ibyaha? Yego, duhawe amahirwe yo kugera kuri uyu munsi. Umunsi navuga ngo ni umwaka wa 504 ubuprotestanti bubayeho. Muri uyu mwaka 504 ubuprotestanti bubayeho. Ni imyaka navuga ngo ni myinshi kugira ngo umucyo wo gukiranukira Imana, umucyo wo kumenya ko Kristo, gucyanuka kwa Kristo ariko guduhesha gucyanuka kw'Imana, guduhindukira gucyanuka kw'Imana, kugira ngo muri uyu munsi nge nawe tubashe kubyakira kandi tubashe kubigira intsinzi muri twebwe. Niyo mpamvu rero abantu b'Imana dukwiye kubigira nyambere mu mibereho yacu. Kristo niwe gucyanuka kwacu, kandi gucyanuka kwacu ariwe Kristo niwe uduhesha gucyanuka kw'Imana. Mbese gucyanuka kw'Imana ni iki? Niyo mpamvu ijambo ry'Imana muri Matayo 6:3 Yesu yongeye kubikomozaho. Matayo 6:3 havuga ngo mushaka ubwami bw'Imana no gucyanuka kwayo, n'ibindi byose bizaza gute muzabyongererwa. Matayo 6:3 havuga ngo ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gucyanuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Tugomba gushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kw'Imana. Gukiranuka kw'Imana ni iki? Ni amategeko y'Imana. Gukiranuka kw'Imana ni amategeko y'Imana n'ikimana dushaka. Niyo mpamvu ab'umubiri, abayuda b'umubiri ntibashoboye kuyakomeza, kuko umuntu ntashobora gukomeza amategeko y'Imana atari muri Kristo. Muri Kristo no dukomeje gushobora gukomeza amategeko y'Imana. Niyo mpamvu icyo twakora byose tutari muri Kristo ntabwo dushobora gukomeza amategeko y'Imana. Kandi muri gukiranuka kw'Imana niho tubona, mureke dusome amagambo aboneka muri Luka icyaho cya 11 umurongo wa 42. Twumve icyo Yesu yabwiye abasadukayo n'abantu benshi baramuzengurutse kiragiye. Twumve natwe icyo Uwiteka atubwira. Luka 11 umurongo wa 42. Luka 11 umurongo waho wa 42. 11 umurongo wa 42 haranditswe hatya hati: ariko muzabona ishyano bafarisayo, kuko mutanga kimwe mu 10 cy'isogi na nyiragasogereza n'imboga zose, mukirengagiza gukiranuka no gukunda Imana. Ibyo mwari mukwiriye kubikora nabyo na bya bindi ntimubireke. Wakiranukira Imana rwose kimwe mu 10. Hano ari amagambo bakoresheje. Kimwe mu 10 rwose ugatanga kimwe mu 10, yewe no mu nyanya wejeje, no muri avoka wejeje ugashyira zimwe ugomba guharira Imana. Ariko mu gihe habayeho kudakiranukira Imana, cyangwa se ngo habeho kuri 42 basubiramo nyiragasoge, mukirengagiza gukiranuka no gukunda Imana. Ntabwo bakiranukaga, ntabwo bakurikizaga amategeko y'Imana uko Imana yavuze, ndetse no gukunda Imana. Ibyo byose rero bigomba kongerwaho. Imirimo twakora, yewe yaba kimwe mu 10, ariko hatabayeho gukiranukira Imana no kuyikunda, ibyo byose ni ubusa. Ibyo byose ni iki? Niba byarabaye ku bafarisayo b'umubiri, biraba ku bafarisayo b'umwuka, Lewodokiya birabaho. Niba byarabaye kuri kanaka w'icyo gihe, birongera bibe muri iki gihe, kuko nta gishya. Kandi ibyagaragaje kugaruka kwa Kristo kwa mbere nibyo bigomba kwisubiramo kugaruka kwa Kristo kwa kabiri. Photocopy. Itorero rwose imihango izakomeza ikore. Abakristo bazakomeza bajye gusenga, bizera komeza bajye gusenga. Gukiranirwa kuzakomeza kube gukiranirwa rwose, kandi twibwiye ko turi mu murongo w'Imana. Niyo mpamvu rero bantu b'Imana, Imana ikidushakaho ni ugukiranuka kwayo, kandi ikizana gukiranuka ni ukwizera. Reka dusome mu Baheburayo 11 umurongo waho wa 7. Abaheburayo 11 umurongo waho wa 7. Abaheburayo 11 umurongo wa 7, twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira. 11:7
haranditswe hatya hati kwizera ariko kwatumye Nowa atinya Imana maze amaze kuburirwa nayo iby'ibitaraboneka akabaza inkuge yo gukiza abo mu nzu ye ariko ariyo yacishije iteka ry'abari mu isi arangwa gukiranuka kuzanwa no kwizera. Ikizana rero gukiranuka ni ukwizera. Aragwa gukiranuka kuzanwa n'iki? No kwizera. Ikizana gukiranuka ni ukwizera. Kwizera. Hatayeho kwizera Imana, hatayeho kwizera icyo Kristo yadukoreye, ntabwo twakiranukira Imana. Niyo mpamvu mu mibereho yawe buri munsi usaba Imana kugira ngo ikongerere kwizera. Kwizera kurakura. Kwizera rwose kurakura. Nk'uko Yesu yavuze nk'akabuto gato ka mustard seed. Mustard seed. Hano nta kompiyuta nagombye kuba gatoya cyane. Kandi kakabyara igiti cy'inganzamarumbu. Niyo mpamvu niyo twizeye Imana tugitangira bigomba gukura bikaba ikintu kinini. Kuko iyo urebye n'intumwa zigitangira ntabwo zashoboye kwita zizera Yesu 100%. Ahubwo nyuma kuko zakomeje kugenda zijo kwiga ijambo ry'Imana, gusobanukirwa ijambo ry'Imana, kwizera kwarakuze. Kwizera rero iyo gukuze gukenuka ko kurakura. Niyo mpamvu tugomba kugira kwizera mu mibereho yacu nk'uko nawe yabigenje, kandi tugakiranukira. Iho kwizera kudutera kugenda gute? Gukiranukira Imana. Ndashaka gusoreza ku magambo umuvandimwe yigeze gusoma aboneka mu Baroma cyawo cya 3:21. Abaroma cya 3:21, twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Abaroma 3:21, twumve 21 ndetse na 22, twumve icyo Uwiteka tubwira kubyerekeranye no gukiranuka tugomba kwambara. 20 na 22 nk'abamo. Roma 3:21-22 haragira ngo ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamye rwose. 22 niko gukiranuka kw'Imana bizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo ari nta tandukaniro, kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo. 22 ndasubira amavango. Niko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera nde? Yesu Kristo ari nta tandukaniro. Niyo mpamvu bantu b'Imana uwo dukwiye kwizera ni Yesu Kristo. Ubwo Imana yaragaga rero Abisiraheli igihugu cy'Ikanani, ndumva twasomye amagambo tugitangira mu gutegeka kwa 2, yababwiye ibintu byinshi bitandukanye byerekeranye no gukiranuka. Byerekeranye no gukiranuka ubwo baza bageze mu gihugu cy'Ikanani cyo mu gutegeka kwa 2, sinzi niba twasomye, ntabwo mbyibuka neza. Niyo mpamvu gukiranuka tugomba gusaba Imana ikatwongera kwizera kugira ngo gukiranuka kwacu gute kurushaho kwizera. Yobu ari mu bantu bakiranukiye Imana kugeza aho umugore amubwiye ati, Yobu, ese uracyakomeje kwizera Imana yawe? Uracyakomeje gukiranukira Imana yawe? Niryo jambo umugore yakoresheje. Niryo jambo Yesu Imana yakoresheje ubwo avuganaga na Satani, ntago ari umugore. Muri Yobu cyawo cya 2:3-9 mwaza kubasoma. Imana yabwiye Satani, abonye ko umukiranutsi wanjye Yobu akiranuka, umugaragu wanjye Yobu akiranuka. Kandi Imana ngiye kwibutsa Satani ati, wabonye nubwo bwose wambwiye cyangwa se wifuje kumukoraho byose ko agikomeje gukiranuka? Satani ntacyo yasubije. Niyo mpamvu nanone Yesaya yabivuze mu murongo muri Yesaya 41:10 avuga ibyerekeranye no gukiranuka kw'Imana, akahamya neza ko gukiranuka kw'Imana kuboneka mu kuburyo ibihe byinshi, sometimes ibihe byinshi dukunda gutanga kuvuga ngo tugiye gusoza ariko bikarangira tudasoje. Mumbabarire nsome uyu murongo uboneka muri Yesaya icyawo cya 5:16 ndetse na Yesaya 41:10 ubundi rwose
sinzi ko nzongera kuvuga ngo dusoze kuko ntabwo ndi kubahiriza icyo navuze. Gusa munyangane Yesaya icyaho cya Yesaya ndasoma icyaho cya 5:16 twumve icyo Uwiteka atubwira muri iki gitondo kuri bamwe no ku mugoroba ku bandi bari hirya no hino. Yesaya icyaho cya 5:16 haragira harya hati 16 ndasoma. Ariko Uwiteka Nyiringabo ashirishijwe hejuru n'imanza zitabera. Imana yera iragaragarisha kwera kwayo gukiranuka. Icyo Imana igaragarisha. Noneho Yesaya 41, Yesaya 41:10 hatwereka neza ibyerekeranye no gukiranuka kw'Imana aho kuboneka. Kandi hano gukiranuka kw'Imana niho umugaragu w'Imana Ellen White yavuze yuko ibyerekeranye n'ubuzima biboneka ari nk'ukuboko kw'iburyo k'ubutumwa bwiza bwa marayika wa gatatu. Ubutumwa bwiza bwa marayika wa gatatu buburira abantu gukiranukira Imana mu mibereho yabo ya buri munsi. Ubutumwa bwiza bwa marayika wa gatatu buburira abantu gukiranukira Imana binyuze mu byigisho by'ubuzima, binyuze mu byigisho byo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera kwa Yesu Kristo. Reka dusome Yesaya 41 ku murongo waho wa 10 bumve icyo Uwiteka avuga ngo ntutinye kuko ndi Imana yawe, ntukibe kuko ndi Imana yawe, nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye. Yesu habwa icyubahiro. Ni koko ntutinye. Ese turi ku rugamba? Turi ku rugamba. Mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo muhagarare mugenze gute? Mushikamye mutanyeganyega. Rwose duhagarare dushikamye tutanyeganyega, kuko ijambo ry'Imana riduhaye assurance, riduhaye inyegamizi, riduhaye ikintu cy'ingenzi. Riravuga riti, ndasubira mu murongo avuga ngo ntutinye. Ahangaha ushyiraho izina ryawe, ntabwo nabarangiza navuga ngo Jerome ntutinye, Andrea ntutinye, Antoine ntutinye, Restus ntutinye, Rita ntutinye, Provi ntutinye, Edith ntutinye, Janet ntutinye, Allen ntutinye, Bernard ntutinye, Senga ntutinye, David Habarugira gusenga, all of it, twese Uzia family ntutinye, Uzia's family ntutinye. Kubera iki? Kuko ndi Imana yawe. 2 nzajya ngukomeza. 3 niko nzajya ngutabara. 4 kandi nzajya nkuramiza iki? Ukuboko kw'iburyo, ariko gucyanuka kwandi kw'Imana. Imana habwe icyubahiro. Haleluya Paulinaire. Niyo mpamvu rero Antoine, uri Antoinette, twese uko turi hano, ukuboko kw'iburyo k'Uwiteka turahari kugira ngo kuturamire mu bihe nk'ibi, mu bihe by'amajune. Ese mutekereza yuko babasore batatu batari bageramiwe kubona abantu bose bapfukamye mugasigara muhagaze? Nuko iri jambo ryari mu mitwe yabo. Ntutinye, ntucike intege, kuko nzajya nkuramiza iki? Ukuboko kwanjye kw'iburyo. Ariko bano b'Imana, Pawulo niwe wongera avuga ati naho, kandi abasore barabivuze, naho Imana yacu itadukiza ntidushobora gukiranirwa. Ese dukunda kuvuga bimwe? Naho itadukiza ibyo tubona, igihe kenshi tuvuga tuti Mana mbabara rwose ntambutse aha hantu nzaguha ishimwe. Ariko tujye tuvuga tuti Mana naho ngiye utanyiza, kuko Satani ashobora kwikoresha nk'ikintu kugira ngo bashe gukiranirwa. Rwose ukavuga ati Mana rwose umfasha ahantu make ntibibe, warangiza ugakiranirwa ukanyega Imana, nk'uko twabisomye mu nama zigirwa itorero igice cya 5, aho avuga ko amaganya n'ibintu byose no kwivovota Imana, kubaza Imana, Mana ranzi cyangwa ntabwo nzi bimeze bite. Ibyo biterwa nuko tuvuga tuti Mana waravuze muri Yesaya 41:10 kuzajya untabara ukampa ukuboko kwanjye kw'iburyo, ariko ndabona nta kiri gukora. Oya, abo tuvuge nk'abasore batatu bari abasore. Niyo mpamvu bavuze ati naho itadukiza ntitwapfukama. Niyo mpamvu abantu b'Imana, naho isi n'ijuru byakurwaho ntidushobora gupfukamira Bayali.
naho isi n'ijuru byakurwaho ntidushobora gukiranirwa kuko tutabyishoboza, ahubwo tubishobozwa na Yesu Kristo wadupfiriye, tubishobozwa na Yesu Kristo uri ahera cyane, wambaye amazina yacu ku gituza cye kugira ngo akomeze adusabire, kugira ngo akomeze imbaraga zo kubasha kwihana ibyaha byacu, zo kubasha kwatura no gusobanukirwa yuko turi mu gihe gisoza. Imana idufashe kandi Imana iduhana umugisha. Mu izina rya Yesu mureke twicisha bugufi dusenge. Uhoraho Mana iri mu ijuru, wowe mu kuboko kwawe kw'iburyo harimo gukiranuka, kandi mu kuboko kwawe kw'iburyo akaba hariho amatorero 7 yose aboneka mu byahishuwe. Tukaba turi mu itorero rya nyuma rya Laodikiya, turi mu biganza byawe. Mwami Yesu, duye gusobanukirwa neza yuko gukiranuka kwa amategeko yawe tudashobora kuyakomeza mu gihe tudafite Kristo mu mibereho yacu. Hindura imitima yacu nk'uko gukiranuka kugomba kuba ingabo ikingiye igituza. Reka imitima yacu ihindurwe no kukumenya Mwami. Ni ukuri bitubere ingabo iturinda imyambi y'umwanzi ishobora kuturasa imbere, bitubere inkomezi muri rugamba turimo. Yego twabura ibyo kurya, twabura ibyo kunywa, ariko uturinde kugamburura, ude gukomeza mu rugamba turimo, kugira ngo ubuntu bwawe n'amahoro yawe bisabe mu mitima y'abatwumva, ubuntu bwawe n'amahoro yawe bisabe mu mitima y'umuntu wese kwiyeguriye, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo watubambiwe. Amen. Maranatha. Mwami Yesu naze. Amen.